nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. None tariki 12 Ukuboza turizihiza umutagatifu Jeanne Francisca wa Chantal. Muri kumwe na Dusenge Gilbert. Naho mukanya. Jeanne Francisca wa Chantal yavukiye i Dijon mu Bufaransa kuwa 23 Mutarama mu mwaka w'1572. Yapfushije nyina akiri muto cyane, akomeza kurerwa na se Fregnot wari umujyanama mukuru mu gihugu. Yujuje imyaka 20 avutse, yashyingiranywe n'umusore Christopher, babyarana abana 4. Mu myaka yose bamaranye n'umugabo we yashishikariye gutoza abana be imigenzo myiza ya Gikristo, akaba urugero rwiza yumva misa buri munsi. Yabatoje isengesho ndetse nawe ubwe kandi agatora Imana ibyishimo n'umunezero yari afite by'urugo rwe. Haciyeho imyaka igera ku 8, urupfu rwabaciyemo icyuho ubwo umugabo we yapfaga arashwe na mugenzi we bajyanye guhiga mu ishyamba. Ibyo Jeanne biramuzonga cyane, ariko kuko yari afite ukwemera gukomeye ntabyihanganira akomeza kwiragiza Nyagasani. Nuko buhoro buhoro akomeza kurera abana abifashijwemo n'umubyeyi we na sebukwe. Nibwo rero haciyeho igihe Nyagasani yamuyoboye kuri Francisco wa Sales, wari umwepiskopi wa Geneve. Nawe amubera koko umubyeyi mu byerekeye roho ye, amuyobora inzira y'ubutagatifu. Umwaka w'1610 Jeanne yiyemeje kwiyegurira Imana, abyumvisha abana be n'ababyeyi be bombi. Nuko ajya kwitegura kurema umuryango w'abihaye Imana yise uwa Bikira Mariya, ajya gusura Elizabeth abavizitandine. Abagize uwo muryango bakaba abantu bitangiye isengesho kandi bakavura abarwayi. Kuva yamara kurema uwo muryango yatangiye kugenda ubutaruhuka, azenguruka Ubufaransa bwose, yubakisha ibigo byinshi by'ababikira b'uwo muryango yaremye. Nyuma y'uko kwitanga gukomeye yamamaza ingoma y'Imana. Jeanne Francisca wa Chantal yaguye i Morency tariki 31 Ukuboza mu mwaka w'1641. Jeanne Francisca wa Chantal udusabire. Mboneho no kwifuriza abagize bazina babo batagatifu kugira umunsi mwiza. Je mwumvaga ni Dusenge Gilbert. Amahoro y'Imana akomeza abana inama. Naho utaha.